Nonye kuba ikaze mwe mwese mukomeje gukurikirana W250 Rwanda. Nkuko rero mubimenyereye nge nitwa Warida Nzayisenga, karibu cyane mu gikoni. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora guteka makaroni ziryoshye, harimo inkoko cyangwa se harimo umutima w'inkoko. Icyo turi bukenere, turakenera bino birungo: turakenera itomati, tungurusumu, pavro, ibitunguru ndetse na tangawizi. Ikindi kirungo rero cyo turi buze gukenera, turakenera makaroni ndetse n'ikirungo ndetse n'inyama. Mu birungo byo twateganyije by'ibanze cyane, turakeneramo na sorwatomu cyangwa se salisa. Ntabwo ari ngombwa ngo sorwatomu ino igize, turanakenera na chicken masala. Ikindi icyo tubanza, turabanza dutogose makaroni zacu. Aha ngaha twashyizemo ijage imwe. Ikindi iyi makaroni iyo tugiye gushyiramo, ntabwo ari makaroni yose twashyizemo, haraburaho duke cyane kugira ngo makaroni yose ijyemo. Makaroni rero turahita tuyifata tuyishyire mu mazi yabaye akazuyazi ariko atarabira, niturangiza tuyavunemo kabiri. Biterwa nuko ubikunda, ariko makaroni ivunyemo kabiri nabwo aba atari ndende cyane. Ikindi cyo turi bukore, turahita dushyiramo akunyu gakeya bitewe n'ukunda. Ushobora kukunda mwinshi, ariko sibyo ko mwinshi atari mwiza. Turangiza dutegereze ko bishya. Icyo turahita dukurikizaho rero nta kindi ni ugukatamo inyama cyangwa se umutima w'inkoko. Iyi mitima rero twakoresheje imitima y'inkoko 20, niwo mwihariko w'iyi videwo. Ikindi ushobora gushyiramo inyama za arizo zose, byaterwa n'inyama ukunda. Ushobora gushyiramo inyama z'inka, ushobora gushyiramo inkoko, ushobora gushyiramo inyama z'ihene, byaterwa n'uko ubishaka. Ariko uyu munsi twakoresheje umutima w'inkoko. Niba rero nawe utarawurya, umwifuje kuzawurya, umutima w'inkoko uburyoshye, mbese yaba ari ibintu biri fresh. Ikindi ushobora kukatamo cyangwa se ukawuteka gutyo meze. Ushobora kukatamo uhagaze cyangwa se ukawukatamo utambitse, byose birashoboka, biterwa n'uko ubishaka. Ikindi mbibutsa ko mukwiye guhahira muri Sunflowers House, babagezaho ibikoresho byose byiza byo mu gikoni. Yani ahantu ushobora guhahira ukagenda unyuzwe cyane. Niturangiza rero gukata izi nyama, nkuko uri kubona ko turangije kuzikata, urabona ziba zimeze neza, ziba ziri fresh. Tureta dukenera ikintu cyo turi butekereho izi nyama zacu. Ikintu turi bukenere rero, turakenera ipanu ndetse n'amavuta makeya. Amavuta makeya kugira ngo tukarangiremo ya mitima yacu cyangwa se za nyama zacu. Nakomeza kuvuga imitima, hakagira umuntu wumva ko dutetse imitima. Ni imitima y'inkoko. Turategereza rero ishye cyangwa se ihindure irangi. Ikindi niba uri kubibona neza, uri kubona ko igenda itaragurika. Ni byiza kuyiteka witaruye cyangwa se ugategereza ikarangiza guturagurika. Biba byiza iyo uyipfundikiye, ariko niyo utayipfundikira ushobora kwegera hirya ugatekera ku muriro mukeya. Turategereza rero ihindure ibara cyangwa se ihindure irangi kugeza ubwo turubone isagurye. Twibere byacu ntabwo bitinda, urabona ko hano yahinduye irangi. Icyo tuhita dushyiramo ibirungo byacu byose uko byakabaye: ibitunguru, tungurusumu, pavro ndetse na tangawizi byose. Ikindi naho turibuze gushyiramo umunyu umukeya. Niturangiza turahita dutangira kubivanga nk'uko bisanzwe cyangwa se kugaragura mu kinyarwanda cyiza. Turahita dutangira kugaragura ibyo kurya byacu cyangwa se imitima yacu y'inkoko kugira ishye neza. Ikindi cyo nakwibutsa, ukwiye gutekera ku muriro mukeya. Basaba gukora subscribe niba mutarayikora,
ni aho ngaho handitse subscribe mu ibara ry'umutuku cyangwa se ahanditse s'abonner mu gifaransa. Uko tugenda rero tugaragura kenshi niko ibitunguru byacu bigenda bishya ndetse na pavuro. Aho bigeze ahangaha uri kubona ko bisa neza, ya buri kirungo cyose ahangaha kiba cyatangiye kuba cyakwinjiramo cyangwa se cyagaragaza isura yacyo. Kindi ni byiza guteka ibiryo birimo amabara, bituma biba presentable neza cyangwa se cyane kurusha ibiryo bitarimo amabara. Icyo turi buhite rero dukurikizaho nyuma yo kubona ko iyi mitima yacu ko yahiye cyangwa se izi nyama zacu ko zahinduye irangi, turahita dushyiramo itomati. Itomati turabona ko twirinze kuba twazikata cyane, ni kugira ngo nazo zize kugaragaramo. Then iyo dushatse kongeramo amazi, nk'uko ndi kubibona ko kupa nuko twe dukeneye kongeramo amazi, dukoresha ya mazi iyo muri makaroni. Si ngombwa ko wajya gukoresha amazi akonje, kandi ufite amazi yo muri makaroni, kandi byose ugiye no kubivanga. Itomati rero turakoresha ubushoboka byose kugira ngo zishye, niturangiza twongeremo amazi makeya kugira ngo bishye neza, noneho na za tomati zishye neza. Urabona rero ko ahangaha ko biri mu birabira, ni tomati zirushaho kuba zashya cyane cyangwa se zashya neza. Icyo turi buhite dukurikizaho ni uguhita dushyiramo salisa cyangwa se sorwatome yacu, tomato paste mu Cyongereza. Nayo turategereza ko ishya, noneho ibintu bihite biba yam. Nibuze ibyo bita yam. Icyo turi buhite dukurikizaho rero ni uguhita dushyiramo chicken masala yacu. Chicken masala, impamvu nayishyizemo ni kimwe mu birungo nkunda guteka iyo natetse inkoko. N'ikindi kirungo cyo ushobora gushyiramo ukitwandikire muri komenteri bitewe n'ibirungo ushobora kubuteka iwawe mu rugo, ibirungo byo wumva bitabura. Nyuma rero kuba twategura isosi yacu, turahita tujya kureba makaroni twatetse ku muriro mukeya. Urabona ko hano yahiye neza. Icyo turi buhite dukora rero ni ukuyafata tukaminina aya mazi makeya nayo arimo, kugira ngo amakaroni ataza kuba yaba agize yaba tose cyane, ntago babisa neza iyo uvanzemo inyama. Ahangaha rero tumaze kubikora neza kuyaminina, icyo turi bukore ni ugushyiramo za mboga zacu cyangwa se bya birungo byacu. Urabona ko ntago ari ibintu bikomeye mu by'ukuri, ya ushobora kuba uri mu rugo, ushobora kuba ufite n'ubuti bwo kuba wajya guhaha, warangiza ukihahira ibingibi. Mu by'ukuri ni ibiryo ushobora kurya ugahaga, ntabwo ari ibiryo byo warya kugira ngo urenzeho, ni ibiryo bitanatinda mu nda hanini. Ahangaha rero ikintu cyo tuba tukurikijeho cyangwa se cyo tukwiye gukurikizaho ni ukubireka ku kariro gakeya, noneho kugira ngo bihwane neza, niturangiza tuhite tugenda ku meza, maze duhamagara abana n'ababyeyi n'abapapa n'abakuru bacu baze turyoherwe. Karibu rero ku meza, muze duhamagarane twese, muze turye ifunguro ryageze ku meza. Ubu ngubu rero nta kindi cyo tuba dusigaje usibye kurya ibyo twatetse, tukumva uburyo biba bimeze n'uburyo biryoshye. Urabona ko guteka rero atari ibintu bikomeye, ko nawe ushobora kubikora isaha yo guteka kandi kaba yanabigufashamo. Makaroni rero ushobora kuzaruza ikirushe cyangwa se ifoke
n'ibintu biba bishoboka. Ndagushimiye rero wowe twabanye muri yino video yose kuva igitangira kugeza irangiye. Ndagushimiye wowe wakoze subscribe, ni iby'agaciro cyane. Nge nitwa Warida Nzayisenga, muze turye amakaroni avanzemo n'inyama z'inkoko. Ikindi bibuke gusangiza abandi yino video. Bye, naho ubutaha.